Haleluya, Yesu ashimwe cyane bene data, mwaramutse neza mwese abo Yesu agira ubuntu, mbifurije igitondo cyiza. Uyu ni umunsi udasanzwe, ni umunsi Imana yaremyemo kugira ngo tuwishimiremo kandi tuwunezererwemo. Ndabakiriye mwese mu izina rya Yesu Kristo w'i Nazareti. Abageze kuri cano bwa mbere, nitwa Evangeliste Mama Teta, umwana w'Imana. Imana agira ubuntu bwo kuvuga ubutumwa bwiza mu mahanga yose. Yesu nashimwe cyane. Mfashe umwanya mbere ya byose bwo kubashimira mbikuye mu ndiba y'umutima. Ni ukuri mwarakoze kugira icyizere. Imana y'amahoro ibaha umugisha. Mwebwe mwese munyandikira, mumpamagara, mwakoze subscribe, ibintu biri kugenda bizamuka, ntazi uko biri kugenda, ariko Uwiteka Imana ibampera umugisha kandi ijye yumva gusenga kwanyu uko muyambaje. Imana ishimwe cyane. Rero tugiye kumva ijambo ry'Imana muri iki gitondo. Mbere ya byose reka tubanze twiragize Imana ko dushobozwa byose na Kristo uduha imbaraga. Mana data wa twese uri mu ijuru, Mana nziza, Mana ikiranuka, mukozi w'umuhanga, igitondo nk'iki ngiki twongeye kuza imbere y'ubwiza bwawe tugushima, tuguhimbaza. Twagushimye ko wararanye natwe tukaba tugeze muri iki gitondo cy'umunsi mushya, tugihumeka umwuka w'abazima. Izina ryawe rihabwa icyubahiro. Uwera wa Isiraheli, ndagushimye kandi ndaguhimbaje. Ndagushimye kubw'abantu bose bazumva iyi video. Mwami Yesu, ndakwinginze ngo uzababere Imana, uzabafata, uzabakoreho. Abarwayi uzabakize, abarushye uzabaruhure, abashonje uzabahaze, abaremerewe n'indwara n'intimba. Mwami Yesu, ikiganza cyawe gikiza kibakoreho mu izina rya Yesu Kristo w'i Nazareti. Utubonere muri miriwari y'amaraso Yesu Kristo, kuko iyo utubonye muri iyo miriwari Yesu Kristo utwita abakiranutsi. Habwa icyubahiro rero. Mwuka wera ngwino uganze, Mwuka wera ngwino ukore, Mwuka wera ngwino uyobora iyi gahunda. Tutangirane nka Alpha turangizanye nka Omega mu izina rya Yesu Kristo w'i Nazareti. Icyo mburijemo n'ikidobya, icyo mburijemo n'ikirogoya, ikintu cyose cyaba inzitizi kugira ngo iyi video ntizagere ku muwagambire ko igomba kumva, Mwami kiburizwemo mu izina rya Yesu Kristo w'i Nazareti. Nzamuye ibendera ryawe ryo kunesha ry'ubutsinzi, manuye ibendera rya Satani n'abadayimoni mu izina rya Yesu Kristo. Data bari wowe wamamara, ntaba ari njyewe, ahubwo izina ryawe rihabwa icyubahiro. Habwa icyubahiro kandi uvugirizwe impundu mu izina rya Yesu Kristo w'i Nazareti. Amen. Amen, amen kandi haleluya. Iki gitondo rero hari ijambo nari nateganyije kubabwiriza mu minsi yashize, mfata video biranga, ariko numvise muri iki gitondo umwuka w'Imana umbwira ngo ningire icyo mbabwira, ndibabwire kuri iryo jambo. Rero abayoborwa n'umwuka w'Imana nibo bana b'Imana. Byashoboka ko hari ikibazo wari urimo uracamo ukeneye kumva icyo Imana ikivugaho. Uyu munsi wa none niryo jambo nkuzaniye. Ijambo ry'Imana ryambwiye ngo nkubwire titre niko ngiye kuyita ngo ahari bazaterana ariko si Uwiteka uzabateranyije. Amina, haleluya. Reka twumve ijambo ry'Imana muri Yeremiya ibice 15 umurongo wa 15 kugera ku murongo wa 20. Twumve icyo Imana itubwira, twumve ikiganiriza imitima yacu. Byashoka ko ari urushye, byashoka ko ari uremerewe, byashoka ko ari kunyura mu rugamba rw'amagambo, byashoka ko uri umukozi w'Imana waciwe intege nk'abakuvuga n'abakurwanya. Uyu munsi wa none hari ijambo rikumanukiye kandi nurigira iryawe, hari aho rigukura, hari naho rikugeza. Yesu nashimwe cyane. Turasoma muri iyi Yeremiya, tujye kumva Yeremiya icyo Imana yamubwiye, aho Yeremiya yarageze, justification yari afite imbere y'Imana n'ibyo Imana yamusubije. Bene data, we wahamagawe ni kimwe, kwegera Imana ni kimwe, kwigarukira ni ikindi. Iyo twegereye Imana, iyo tuyigarukiye, iyo duteye intambwe imwe itera 9 izidusanga, hari amateka yacu ahinduka kubera ko turi abakozi b'Imana, kubera ko twayumviye, kubera ko twumviye ko tugomba kwikorera mu kuri no mu mwuka, tutitaye ku ruvugo, tutitaye ku ntambara ducamo, tutitaye kuri bya bindi byose wari urimo uranyuramo. Kugiraga inama nanjye nyigira ko twahaguruka tugakorera Imana, nta kindi kintu turangamiye. Yesu nashimwe. Amen. Ndasoma mu izina rya Yesu Kristo w'i Nazareti. Haleluya. Yeremiya ibice 15 umurongo wa 15. Ai Uwiteka ni wowe ubizi. Unyibuke kandi unsure, umporere abandenganya. Kubwo kwihangana kwanjye
ntunkureho, umenye yuko nababajwe ngatukwa ku bwawe. Uyu ni umukozi w'Imana witwa Yeremiya. Yeremiya ntakiriho. Yeremiya uyu munsi niwe muhanuzi kubwirwa. Natangiye nkubwira ngo ibyo uri gucamo. Tunyura mu misozi, tukanyura mu mataba, aho hose niko harusha umutima. Haleluya. Yeremiya nawe byamugezeho, aravuga ngo ayo Uwiteka ni wowe ubizi. Beneda, ibyo uri gucamo byose Imana irabizi. Hari abaririmbyi mu musingi, Imana ibaha umugisha. Iyi ndirimbo bayirimbye kera hashize imyaka irenga 10. Bararimbye ngo Uwiteka ntiyabinaniwe n'isaha itaragera. Yeremiya nawe yanyuze mu gikombe cy'ikigeragezo, asanga Uwiteka. Uwiteka ni ubizi. Iyo uvuze ngo ubutaka, ububabaye, umutima wawuzuyemo umubabaro, umutima wawuzuyemo agahinda, umutima wawuzuyemo ishavu, ariko Uwiteka ni ubizi. Haleluya, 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 haleluya. Unyibuke, unsure, umporere. Icyama tugasurwa n'Uwiteka. Muhanuzi icyama ugasurwa n'Uwiteka. Mu bishop icyama ugasurwa n'Uwiteka. Mu Kristo icyama ugasurwa n'Uwiteka. Ese ugize ibibazo, ese uremerewe, ese iyo byagucanze, ese iyo byakwigoye, wirukankira hehe? Yeremiya yirukanye Uwiteka. Atayi Uwiteka ni wowe ubizi. Umporere kandi usure. Haleluya, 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 haleluya. Unsure. Oh, haleluya. Umporere abandenganya kubwo kwihangana kwawe. Ntunkureho. Imana iturengere, idusure, idutabare, iturwanirire, idufate, ntidukureho, iduhozeho ijisho. Haleluya, haleluya, haleluya. Hari umurimbyi arimbye ngo ntiyaryama twashira. Bene data, Yesu asinziriye ahunikiriyeho gato twashira, ariko Yesu ntudusige, ntuduhwane. Umenye yuko nababajwe ngatuka ku bwawe. Ibuka ibitutsi byose wababajwemo, ibuka ibyo bavuga, waravangiwe, waracanganyikiwe, urabyivugisha, baba babikubwiye, niyo mpamvu bivuga. Amina. Humura, humura, ni Imana ivugana nawe. Yesu nashimwe cyane. Amagambo yawe amaze kuboneka ndayarya. Amagambo y'Uwiteka ayo umaze kumva, ayandi gusoma amaze kuboneka urayarya. Ntago wigeze upinga ijambo ry'Imana, ntago wigeze uripfobya, ntago wigeze uriminimiza, ahubwo yaraje urayarya. Amagambo y'Uwiteka ngo amaze kuboneka, Yeremiya yarayariye amubera umunezero. Ijambo ry'Imana buri munsi uko uryumva rigenda riguhindura. Iyo wari ufite agahinda uhita wumva ufite umunezero. Uyu na Yeremiya niko byagenze, ngo amagambo yawe amaze kuboneka ngo ndayarya ambera umunezero. Ntago yamubereye agahinda, ntago yamubereye intimba, ntago yamubereye ibibazo, ahubwo hari aho yamukuye. Ijambo ry'Imana hari aho ryamukuye, hari naho ryamugejeje, rimubera umunezero mu mutima. Yumva asubijwemo ibyiringiro, yumva asubijwemo umunezero, yumva asubizwamo gukomera. Uyu ni Yeremiya abwira Uwiteka. Imana ishimwe cyane. Yeremiya uyu munsi ni wowe nanjye. Amina, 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 amina. Haleluya. N'ibyishimo byo mu mutima ngo yambere umunezero, n'ibyishimo byo mu mutima wanje, apana wundi, mu mutima wawe. Ubu uri kureba wowe ubwawe. Iri jambo nturibone kuri mukuru wawe, kuri murumuna wawe, kuri apotre wawe, kuri bishop. Iri jambo ni irya wowe uzafungura iyo video. Ntuzanayize, ndashaka kuyigira ntende, ntuzayireke utayirangije, kuko harimo message yawe y'ibyo wari uri muracamo. Amina kandi amena. Kuko nitiriwe izina ryawe Uwiteka Mana Nyiringabo. Icyatumye amubera umunezero mu mutima nuko yitiriwe izina ry'Uwiteka Imana Nyiringabo. Nuko nawe ijambo ry'Imana riza rikakunezererwa. Hari abantu bumva ijambo ry'Imana rikabarya mu matwi, bagafunga Bibiliya batarayumva, bagahita bavuga ngo njye ntabwo nemera iyo Mana, njyewe nemera natire, njyewe ngira gute. No, wowe wemera Imana, witiriwe izina
izina ry'Uwiteka. Iyi jambo ry'Imana rimanutse rikubera umunezero, rikubera ibyishimo, rikubera amahoro. Hari aho rigukura, hari aho rikugeza, kuko witiriwe izina ry'Uwiteka Imana. Ntago ari ubonetse wese mwene data. Haleluya. Imana ishimwe cyane. Sinicaye mu nteko y'abantu bishima bakanezerwa. Yeremiya ntiyigeze yicara mu nteko y'abantu bishimye bakanezerwa. Yeremiya Imana yaramushize ukwe. Nawe mwene data byashoboka ko hari akaturimo uyu munsi wa none utakarimo kubera ibyaha wakoze, ahubwo ukarimo kubera kuri murokore, ahubwo ukarimo kubera ko Imana yagushize aho ngaho kugira ngo utajya wumva ibidafite umumaro. Muri iyi si harimo ibidafite umumaro byinshi. Mu magambo abantu bavuga harimo ibidafite umumaro. Niyo mpamvu Yeremiya ngo atigeze yicarana n'abantu banezerewe. Ntago yabyanze kuko nawe atashakaga kunezerwa, ahubwo ikibitsana yarabitse muri we nicyo cyatumaga yicara ukwe. Mwene data murokore, mukozi w'Imana, uyu munsi wicarana nande? Iyo bavuze brage nawe ujana nabo, iyo bavuze abantu nawe ubuhari, iyo basebanya nawe uba wicaye, iyo banegurana ukaba ugendana nabo, waba bagambana ukaba ugendana nabo. Zaburi ya mbere igice cya mbere haravuga ngo hahirwa. Haleluya, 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 haleluya. Ese nawe wabuhiriwe? Iri jambo rinyeretse ko Yeremiya yari ubuhiriwe. Ntabwo yicaranye n'abantu banezerewe. Iyo abantu banezerewe hari igihe basayisha. Yeremiya yicaye ubwe kubera Uwiteka. Haleluya. Imana ishimwe cyane, Imana ihabwa icyubahiro. Ahubwo nicaye ukwanjye kubw'umubabaro, kubw'amaboko yawe. Yicaye ukwe kubera amaboko y'Uwiteka. Haleluya. Uyu munsi wa none wibaza ngo abantu bakuvuyeho kubera iki? Warakijijwe baragenda, watangiye gusenga cyane baragenda, basigaye bavuga ngo urabikabyamo, wirirwa mu masengesho atarangira, wirirwa mu nyimbarimbo z'Imana zitarangira, wirirwa. Abo bagiye nyine bareke bagende nshuti yanjye. Ntubacire urubanza, ubareke bagene nicyo gihe cyabo, isaha yabo nabo nigera bazakaruka. Amena. Nuko Yeremiya ngo ntiyicaye ubwe kubera we, yicaye ukwe kubera amaboko y'Uwiteka. Haleluya, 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 haleluya. Kuko wanyujijemo uburakari. Ubu burakari Yeremiya yari afite ntago ari uburakari bw'ibintu, ntago ari uburakari bw'imari, ni uburakari bw'ifuhe ry'umurimo w'Imana, ni uburakari bw'ishyaka ry'umurimo w'Imana. Ntago yicaranaga n'abakobanyi, kuko iyo yicaranaga nawe yatangiraga guhita bahanurira, akahita agira ifuhe ry'umurimo w'Imana, agahita yumva yababwira ati ibi bintu mukora sibyo. Yagendeye kure ibyo bigare. Tandukana n'ibigare mwene data, zibucira ibigare, kuko ibigare bigukuraho amavuta, ibigare bituma utaganira n'Imana, inshuti mbi zigukura mu gakiza. Yesu nashimwe cyane. Haleluya. Kuki mporana umubabaro, uruguma rwanjye rutavurika? Ese mwene data, wowe mubabaro ntuhorana? Yeremiya ati kuki nkorana umubabaro, uruguma rwanjye rutavurika? Haleluya, haleluya, haleluya. Kuki mporana agahinda, kuki mporana ibikomere, kuki bijya gukirakaza ibindi? Uyu ni Yeremiya wabazaga Imana. Yeremiya byari byamucanze. Yeremiya yari yibonye nk'umukiranutsi. Hari byinshi yari yararetse kubw'Uwiteka, gusa ntabwo byari bihagije. Iyo utangiye kudohoka, ukuye amaso k'Uwiteka, utangiye kwibarira imirimo, reka Uwiteka ari ukubarira imirimo, reka Uwiteka bari ukujistifia, reka Uwiteka bari ukuvugira. Ntuzigera na rimwe wikubita mu gatuza ngo urakiranutse, ahubwo jya uhora uca bugufi ubone ko umukiranutsi ari umwe, ari we Yesu Kristo. Arangije kubera kureba ibyo byose, umutima wuzuramo agahinda, umutima wuzuramo amaganya, umutima wuzuramo ishavu. Arangije arabaza Uwiteka, kuki mporana agahinda, uruguma rwanjye nturukire, inkovu yanjye igahora ijojoba? Ni iyihe mpamvu Mana? Nkeneye kunganiriza, nkeneye kumbwira. Iyo usanze Imana iravuga bene data, ntago yaremye aka kanwa ngo inanirwe ko we
Imana ntacyo ifite. Imana iravuga, nimba yaratumye uvuga wowe ibasha kukuremera akanwa. Iyi sanzu ufite ni ugifite ivata mu kanwa igukora ubwa kabiri, ifite ugutwi yumvira hose icyarimwe. Nk'ubu ngubu ntushobora kumpamagara ngo nkwitabe, ariko iyo uhamagaye Imana irakwitaba. Yesu Kristo nashimwe cyane. Ngo niyihe mpamvu uruguma rwanjye rudakira? Niyihe mpamvu uruguma rwawe rudakira? Yewe uri kunyura mu bibazo, yewe uri kunyura mu gahinda, yewe uri kunyura mu gutabwa, yewe uri kunyura mu bushomeri, yewe uri kunyura mu burwayi, Imana igiye kuvugana nawe. Amena, amena, amena. Haleluya, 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 haleluya. Kuko wanyuje uburakari bwanjye ntibushire. Imana ishimwe cyane. Kuki mporana umubabaro, uruguma rwanjye rutavurika, rukaba rwanze gucira? Mbese kuko uzambera isoko ishukana? Ngaho nawe nyumvira. Umukozi w'Imana yari yuzuye agahinda, yari yuzuye intimba, yari yuzuye ubwoba, yari yuzuye kumva ngo araseba. Haleluya, haleluya. Uzambera isoko ishukana. Ese ntabwo ubwira Imana ngo ni waranshutse? Imana kuki wemeye ko mpanura biriya bintu? Niye mpamvu? Dore byankuyeho inshuti, dore byankuyeho abavandimwe, dore banshimanira inzara. Ese Mana ntabwo wanshutse? Nagira ngo utangarize ko Imana itagushutse. Nagira ngo utangarize ko yavuganye nawe itagira indimi ebyiri. Nagira ngo utangarize ko na nyuma y'ubu buzima uri gucamo hari ubundi bushya, hari amateka Imana iri kukuremera. Nagira ngo utangarize ngo yavuganye nawe niyo kwizerwa, no kubikora izabikora. Haleluya. Ntabwo ari umwana w'umuntu ngo ibeshye. Haleluya. Si umwana w'umuntu ngo yicuze. Ibyo yavuganye nawe byose izabikora. Uwiteka ntigeze abinanirwa, n'isaha yayo itaragera. Imana ishimwe cyane. Kuri 19 icyo nkundira Uwiteka, iyo washakanye umwete ukayibwiza ukuri. Muri no minsi abantu ntibakibwiza Imana ukuri. Tumenyereye kubeshya abandi, tumenyereye kuba babaca kuryinyo. Haleluya. Umuntu akugeraho waburaye, warushonje, ugahita wihagarara ngo Yesu ahimbazwe, nta kibazo mfite mwene data. Kandi wapfuye, kandi warize, kandi wababaye. Umusego wawe ni ubizi, uhorurira uko bwishe nuko buceye. Mu mutima huzuyemo amaganya, mu mutima huzuyemo agahinda. Wamaze kugwa, wamaze kuvuga ngo Mana nimba ari ukuhemba mbivuyemo. Wamaze guparika itaranto, warayitabye. Wari umuntu ugira ubugwaneza, wari umuntu ugira ubumuntu, kubera ko Satani akugerageje mu kigeragezo cyo guhemuka. Wamaze kudesidura uravuga ngo nta muntu nzongera kugirira neza. Garuciraho mwene data, kuko niho watabarirwaga. Iyo taranto yawe wafashe ukabika. Hari abandi bari gusenga, Mana duha impano, Mana nuduha impano tuzagukorera. Iyo mpano wari ufite najya nkubwira ngo ngera uhaguruka ukorera Imana, kuko impano Imana yaguhaye nizakubeshaho mu gihe kigiye kuza. Yesu nashimwe. Haleluya kandi haleluya. Ndaje nkubwira iki Imana yasubije Yeremiya. Ntabwo Imana yaviriye aho ngaho. Yeremiya yifataga nk'umuntu w'umukiranutsi, akabwira Imana ngo ntago nicaye mu nteko y'abanezerewe, ntago nagize, ahubwo nicaye mu ruhande rwanjye, ngo nicaye ukwanjye kubera amaboko yawe. Arangije ngo Uwiteka kuko kingukorera urugumo rwanjye ntirukire. Haleluya, haleluya, haleluya. 19 nicyo gituma Uwiteka avuga ati, nicyo gituma Uwiteka muri iki gitondo akubwira ati, we waraye ufite ibibazo, wowe wabyutse uyipoza question, wowe umaze muri 3 yibaza, 40 yaje yakora, ugeze ku 61 urimo urasenga ugasenga ukabona ikibazo ni yare ntago gihinduka, kiracyari cyashindi. Yego, Imana rero igiye kugusubiza impamvu. Yesu nashimwe cyane. Imana ishimwe. Haleluya, haleluya. Amina. Nugaruka nzakugarura kugira ngo uhagarare imbere yanjye. Haleluya. Nugaruka bivuze ngo wamaze kugenda, ariko nugaruka wategereje kugaruka, Imana izakugarura.
mu gihe utari wagaruka rero, mu gihe utari wakata demi-tour ngo ugaruke, lolako komeza wijustifiye, komeza wiburanire, komeza wicira inzira, komeza wivugishe mu mutima wawe, komeza witotombe, komeza ubitema amarira, ariko Imana yakubwira ngo uyu mu gitondo nugaruka nayo izakugarura. Haleluya! Nugaruka nayo izakugarura. Imana ishimwe cyane. Tuyihaye icyubahiro. Amina. Nugaruka nayo izakugarura. Umwana wayo yaravuze ngo nutera intambwe imwe ugaruka, izatera 9 izigusaga. Ntabwo igusaba byinshi, iragusaba kubika umutwe ukayibwira ati Imana ndagarutse, nari narahabiye kure yawe. Ngo wiyita umukiranutsi ngo abayise Imana inyabinyoma. Ibyo uri kunyuramo byose ntukarozange ku Mana. Hari abantu banyuze mu bikomeye nibyo, barangije bavuga ngo Imana ntibaho. Mwene data wavuze ngo Imana ntibaho, yari iri hahandi ibyo byakubayeho. Imana yari iri hahandi aho bakubitaga Yesu, yari iri hahandi aho babambye ku musaraba Yesu, aho yari iri. Ibi kunyuramo bikomeye bikakaye, byashoboka kuri muri gereza, byashoboka kuri uri mu bupfubyi bukugoye, byashoboka ko oh my God, mvuga iki? Ariko garuka, ngo nugaruka Imana iri jambo navuze ngo ntabwo nzarishyira kuri YouTube, ariko mu gitondo Imana irambwira ngo byuka wongere ufate video ngo wayikibari, mbwirira ubwoko bwanjye ngo nibagaruka ngo nzabagarura, ngo mbahagarike imbere yanjye. Haleluya! Kandi tuzi yuko imbere y'Imana niho tubonera amahoro, imbere y'Imana niho tubonera gukizwa, imbere y'Imana niho tubonera kunyurwa, imbere y'Imana niho tubonera ubutabazi, imbere y'Imana niho tubonera ubufasha, imbere y'Imana niho bihindukira mu izina rya Yesu Kristo. Haleluya! Ngaho garuka nanjye ngaruke, Imana iduhagarike imbere yayo. Imana ishimwe cyane. Hari kondisiyo igiye kuduha nitugaruka, hari ikigiye kutubwira, hari ibigiye guhinduka kuko wagarutse, hari ibigiye guhinduka kuko wihannye bundi busha, hari ibigiye guhinduka kuko ukuye amaso ku bana b'abantu, hari ibigiye guhinduka roserekera mango robosikiriya mango robosiya, hari ibigiye guhinduka nugaruka. Hari amateka agiye guhinduka, hari imibereho igiye guhinduka. Iyo ndwara urayishaka uyibure, nugaruka. Kura amaso ku bana b'abantu. Reka kumera nk'aho mugabo wari umaze imyaka 38. Iyo umuntu amaze igihe mu kigeragezo aba afite ibisobanuro we. Uramubaza se urashaka iki? Agatanya kuvuga ngo nageze aha muri 2010 byagenze gutya, byanyuze gutya, havuyemo 5 barakoropse trompe. Ibyo bisobanuro Yesu ntabyo ashaka. Icyo ashaka ni ukugaruka. Kugaruka ariko wese. Ntabwo ari ukugaruka ati ndagarutse ariko agatima karacyari muri video. Nugaruka. Amina. Nugaruka nzakugarura kugira ngo nguhagarare imbere yanjye, kandi bishimwa nubivana mu bigawa uzaba nk'akanwa kanjye. Imana ishimwe cyane. Haleluya! Nugaruka Imana izakugarura uhagarare imbere yayo, ngo kandi bishimwa nubikura mu bigawa uzaba akanwa k'Uwiteka. Ibishimwa urabizi, bidashimwa biri mu mutima wawe, ngo mu mutima wawe umuntu niho harimo ibyo gushukana byinshi. Kuramo bya bindi warashyize mu mutima wawe, kuramo ya bariyeri yose warashyize mu mutima wawe, kuramo bwa bugome bwari bukurimo, kuramo ya manyanga yarakurimo, kuramo rya shari ryari kurimo, kuramo rya kagahinda kari kakurimo. Ikintu cyose kikubayeho kibika mu mutima. Ni ukuri mu mutima w'umuntu harimo ibyumba bitandukanye, bya bindi wabitse mu byumba udashaka gukuramo, ngaho bikuremo. Kura ibishimwa mu bigawa uyu munsi wa none, kura amaganya mu mutima wawe, kura agahinda mu mutima wawe, kura intonganya mu mutima wawe, kura urwangano mu mutima wawe, kura ishyari mu mutima wawe, kuramo ikizira n'igisanka cyo mu mutima wawe. Ngo ibishimwa nubikura mu bigawa, nk'uko ujya gutora ibishimbo kugira ngo uteke ibishimbo,
ukabanza ukabikuramo ibiboze, ibirimo impungu, ibirimo amabuye, ukabishyira ku ruhande, ugateka ibizima. Ni Imana iri kukubwira, no muri wowe kuramo ibishimwa, ubitandukanye n'ibigawa, bya bizira byo mu muryango w'iwanyu, wa mushinya w'umuranduranzuzi, rwa rwangano rutarangira, rya shyari ritarangira, kwa kwirema ibice. Kura ibishimwa mu bigawa, haleluya. Kura ikirayi kiboze mu bindi, amina. Yesu aravuze ngo ukuboko kwa nigugucumuza ubukureho. Ntabwo bavuga ngo ufate icyuma ngo ugusogote, wihane gucumuzwa n'ukuboko kwawe kurekure gukorakora. Wihane gucumuzwa n'ururimi rwawe, imyena. Wihane gucumuzwa n'amaso yawe, haleluya. Wihane gucumuzwa n'amatwi yawe, Imana ishimwe. Wihane gucumuzwa n'akarenge kawe, Yesu nashimwe. Wihane ukuri ibishimwa mu bigawa, ngo uzaba akanwa k'Uwiteka. Uyibwiraga Yeremiya, kandi tuzi ko Yeremiya ngo ari umukozi w'Imana udasanzwe, ariko Imana nawe yaramusanze iramubwira ngo yewe Yeremiya we, nukuri ibishimwa mu bigawa, nugaruka nzakugarura ngo uhagarike imbere yanjye. Nukuri ibishimwa mu bigawa uzaba akanwa kanjye. Mwene data isubiremo, we stopinga iyi video uri kumva, banza wisubiremo, kuko ku munota wa nyuma turafata umwanya wo gusenga detaye par detaye. Urebe ibyakunaniye, urebe ibyakuruhushaga, wowe uri mu rugo iwawe ufata agapapuro ugati iki kintu ni ikigawa, iki nacyo kiragayitse, iki nacyo ni ruto. Nukuri ibishimwa mu bigawa, uraba akanwa k'Uwiteka. Ntago bigarukiraho. Yesu nashimwe cyane. Haleluya, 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 haleluya. Yes, Imana ntiyagarukira, yamubwiye ngo bazakugarukira, ariko ntuzigere ubagarukira. Nukura ibishimwa mu bigawa, nukuramo bya bindi byose. Bazakugarukira, ariko ntuzigere ubagarukira. Ntago bakugarukira bataragiye, mwene data. Abo bagiye bazakugarukira, abo bakwiciye bazakugarukira, abo bagusenyeye bazakugarukira, abo bagutsaye bazakugarukira, abo bakurenganyije bazakugarukira, abo baguhemukiye bazakugarukira, abo bakwambuye bazakugarukira. Ntabwo ari question y'uyu munsi wa none, ni igihe cy'Imana nikigera bazakugarukira. Ntabwo Imana ari injajwa ngo inanirwe gukora ibyo ivuga, ntabwo igira indimi ebyiri ngo inanirwe kutubwira ibyo itazasohora. Bazatugarukira, ariko ntituzigera tubagarukira. Yesu nashimwe cyane, Imana ishimwe cyane. Iringira Uwiteka, uyihozeho umutima, wizere ko Imana izakora imirimo, wizere ko Imana izaca inzira. Bazakugarukira mama, bazakugarukira papa, ariko wowe ntuzigera ubagarukira. Imana ishimwe cyane. Haleluya, haleluya. Imana ishimwe. Kandi 20 ngo kandi nzakugira inkike yubakishijwe imiringa, ibe igihome gikingira abo bantu. Imana ishimwe. Imana ikugize uyu munsi wa none inkike twese turayizi, ni mire ibifasha inzu kugira ngo itagwa. Ngo Imana ikugize inkike yubakishije umuringa, ntabwo yubakishijwe ibyondo, ntabwo yubakishijwe rukarakara, ntabwo yubakishije bya bindi. Ni Imana ikugize inkike yubakishijwe umuringa, ngo kugira ngo ibe igihome kirekire gikingirira abo bantu, kigukingira imyambi yakugeragaho, amagambo bakuvuga bakakugeraho, ibibi byose bapangaga bikakugeraho. Imana ikugize inkike ndende yubakishijwe umuringa, haleluya, kugira ngo ibe igihome kirekire gikingira aba bantu, kikabakingiriza. Ntawe uzongera kumenya ibyawe, ntawe uzongera kumenya amakuru yawe. Miriwari zabo
zagukontroreshaga zirajanjaguritse, monita zabo Imana igukuriyeho aba agenti bakugendagaho bakuneka. Imana ishimwe ngo iguhinduye inkike, ngo yubakishijwe umuringa ni icyuma cy'agaciro. Haleluya. Imana niyo ibikoze ntabwo ari kubw'imbaraga zawe, inyungu nuko ngo wayigarukiye, numara kuyigarukira iraguhagarika imbere yayo. Haleluya. Ibishimwa nubikura mu bigawa uyu munsi wa none urabakanwa k'Uwiteka, ntabwo bigarukira aho ngaho. Isezerano iguhaye bazakugarukira nk'uko bagarukiye Yobu, bakamuga ati Yobu dusabira imbabazi. Yobu nawe Yobu uri kunyura mu bikomeye, abo bagiye nibakugarukira uzagira umutima w'inyama n'amaraso, uzagira umutima nk'uri muri Kristo Yesu, ubasabira imbabazi mu kubasenya no kubasabira Imana imbabazi. Niho Imana izahera ikunamura. Abo bagiye nibo bazaza kugutura, Imana ikagushumbusha n'iby'inzige zariye, nabo bagiye bazabikuzanira. Ariko condition ni ukugira umutima nk'uri muri Kristo Yesu, kugira ngo ubasabire imbabazi, kugira ngo ubakunde. Uyu munsi wa none utangire ubasengere, uwo muntu wagutwara umugabo umusengere kandi usaba Imana urukundo rwo kumukunda. Ntago wasengera umuntu udakunda. Iyo utangiye gusengera umwanzi wawe, hari igihe hazamo amaganya ukamusengera kinyume n'ubushake bw'Imana. Biradusaba kugira umutima nk'uri muri Kristo Yesu, biradusaba kugira urukundo nk'urwa Yesu Kristo. Niyo mpamvu Imana yatubwiye ngo ibishimwa nitubikura mu bigawa tuzabakanwa k'Uwiteka, abazatugarukira ngo itugize umunara, itugize inkike yubakishijwe umuringa, ikaba igihome kirekire gikingira abo bantu. Imana ishimwe. Haleluya. Yesu turagukunda. Imana ishimwe cyane. Nabo bazakurwanya, abo bantu wamaze kuba mire, kuri mire ukubisa ikintu kiragaruka, noneho mire y'icyuma cy'umuringa ntabwo bizongera kukubabaza. Bavuge kuri umurozi, bavuge ku gikuzimu, bavuge ko usambana udasambana, ibyo byose bigiye kuba sanzefe ku mutima wawe niwemera Yesu agakora umurimo muri wowe. Ngo nabo bazakurwanya, batakurwanya vizuri sana, bazakurwanya neza, bazakurwanya uryamye, bazakurwanya uri mu murimo, bazakurwanya banyure mu bana, bazakurwanya banyure mu baturanyi, bazakurwanya ariko ntibazigera bakunesha, kuko uhagarikiwe n'umwami, ngo uhagarikiwe n'ingwa aravoma. Intare yo mu muryango wa Yuda iri mu ruhande rwawe mwene data. Rekeraho kwijustifiya, rekeraho kubabwira ngo oya rwose n'ukuri naracumuye. Humura. Imana igufiteho umugambi, Imana iragukunda, Imana ikwitaho, Imana ntirenganya, Imana ntinegurizwa izuru. Bazakurwanya ariko ntabwo bazakunesha nugarukira Uwiteka. Mwene data, iki gitondo nitugarukira Uwiteka, ngaho ngwino ugarukira Uwiteka. Haleluya. Bazakurwanya ariko ntabwo bazigera bakunesha. Nta ntwaro nimwe bacure kurwanya izagira ikigutwara. Reka dusome hasi twumve ku murongo wa 21. Ni isezerano turi guhabwa n'Imana. Iyi Mana ni ukuri bene data, nimureke tuyinambeho, nimureke tuyizirikeho, nimureke tuyikoreze amaganya yacu yose, nimureke tuyibwire byose, nimureke tuyiririre. Papa, warurushe, waruremerewe, byari byagucanze, bari bagiye guteza cyamunara kubera ko akazi bitakigenda. Nukuri humura, Imana iravuze ngo ntibazabikora. Nugaruka ukayitegera amaboko, nimba hari ikibufite mu kuboko kwawe kw'iburyo ugite kure. Amina. Ikibi kiri mu rugo rwawe rw'umutima gikuremo mwene data. Iyi si turi muri transit, turi kugenda mwisi sihi wacu, mwijuru niho iwabo wabera. Ibyo turuhira byose bizasigara mwisi, ariko ibyo dukora mu buryo bw'umwuka, imirimo izaduherekeza
kandi iyo mirimo hari aho tuzagera bakayigeragereza ku muriro. Ese imirimo myiza dukorera Imana irandikwa? Nujya ukora ikintu cyiza ujye wandikisha mu bwami bw'ijuru. Ntukakore kugira ngo abana b'abantu bagushime, ahubwo ujye uharanira gushimwa n'Uwiteka. Kuko iyo ukoze kugira ngo abana b'abantu bagushime, haleluya, igihe cyo kugutera amabuye iyo kigeze, igihe cyo kugeragezwa iyo kigeze, igihe cyo kugucira imanza iyo kigeze, igihe babandi wagiriye neza bari kukwitura inabi, mwene data icyo gihe iyo kigeze, nagira nkubwize ukuri, uragwa mu mutima, uragwa ukumva wabivamo, uragwa ukumva wabireka. Ariko nagira nkubwire mwene data, mwana w'Imana wabambwe ku musaraba kugira ngo tubaturwe tubone ubugingo, jya ukora wandikisha mu bwami bw'ijuru. Aha Yeremiya twabonye ukuntu yatangiye yishistifiya, avuga ukuntu yahamagawe, avuga ibiki byose. Imana kuri 19 iramubwira ngo Yeremiya we, nugaruka nzakugarura nkwagarika imbere yanjye. Bivuga ngo Yeremiya nawe yari yaraciye mu buryo bw'umwuka. Muri fizikuma yumvaga ko ari umukozi w'Imana, yumvaga ko akiranuka, yari yarigomwe byinshi, yari yararetse guhagarara mu nteko y'abakobanyi ngo yicarane nabo, yari yarishaye ukwe, yari yarishyize mu ke kazitiro avuga ngo ndi gukorera Imana. Hari ibintu principe abakozi b'Imana biha, icyo Imana ikabona ko batagihari. Niba ufite principe zo kubikora imbere y'abana b'abantu mu mutima udahari, wumva wabikora, uraruhira ubusa ba wowe. Yeremiya Imana iramubwira ati yewe Yeremiya we, nugaruka ndakugira inama ngo ugaruke. Nugaruka nzakugarura, kuko ntago nakugarura uteye muri wowe utemeye kugaruka. Iyo wateye intambwe yo gushaka mu maso y'Imana, bene data, hari abantu batera intambwe yo gushaka mu maso y'Imana bayishaka w'ibintu, bayishaka urubyaro, bayishaka w'akazi, bayishaka amazu, bayishaka amamodokari, bayishaka amaviza, bayishaka ama green card, bayishaka w'iterambere, batayishaka ko ari Imana nyamana, badashaka ko ibayobora mu ubuzima bwabo bwose. Oya, hari icyo bashaka ku Mana. Nimba uri muri uwo mubare w'abantu bameze gutyo, urahiruhira ubusa nk'ingatimene. Nimba uri mu mubare wo kujya gusenga ufite ububyutse bwo gushaka ibintu, Yesu Kristo aratubwiye ngo tubanze dushaka ubwami bw'Imana no gukiranuka, ngo ibindi byose tuzabyongererwa. Wowe uri kubanza gushaka Imana, abantu bazi kuri kujya imbere mu kugatutu karirimba amarira akagwa, abantu bakavuga ngo uriya mukobwa arafashwa Mana yanjye, uriya mubyeyi arafashwa Yesu Kristo we. Kumva urimo urarira Imana kubwo hari icyo uyishakaho. Numa ikimenyetso kizakwereka umuntu umeze gutyo, niba yasenga agasaba urubyaro, umunsi Imana yamuhaye umwana azaba ikibazo. Umwana azamugira justification, bazamuga kutaza muri korari. Umwana bazamuga kutakiririmba. Umwana bazamuga kutagisenga. Umwana azaba ikibazo. Imba umukobwa mwarabona agasenga cyane, ubutayu bwa hehe, amasengesho ya hehe, ibyuma bya hehe, Zoom za hehe, YouTube za hehe, zose abazizi. Umunsi yarambagijwe agasabwa gakwa, umunsi yarukandagiyemo, bazamushaka bamubure, bamubaza nyirakana kabite umugabo. Yewe Yesu aravuga ngo tuganduke. Umugabo nagira amahirwe ahitasama, umwana azongera kwibuka kusubira ku Mana ari uko hagize ikindi kibazo kimugeraho. Yesu nashimwe cyane. Tujye dutandukanya ibintu. Umuntu agasenga agakutuza, kuko Imana ashaka ngo Imana imwimure mukure muri Afrika imugeze muri bihugu by'i Burayi. Yarangiza yakajya avuga ati Imana, nungeze i Burayi nzagukorera, nzakuvugira, nzakwamamaza, nzibuka bari mu nkambi, nzagira gute. Yahagera gusa amezi 2 niyo muha, arasenga, ubundi akaba biza akabura
kuvuga mu ndimi akajya batera haleluya agahita akamera nk'urwaye ibibyimba mu kwaha. Bavuga ngo nibahaguruka akicara, bavuga ngo nibaririmba agaceceka, basoma ijambo ry'Imana akibera kuri WhatsApp, akibera kuri Facebook. Nimba uri muri iki gika, hallelujah, hari ibigutegereje mwene data, hinduka. Ibuka ibyo wahigiye Imana, ibuka usigara uri umukristo ku munwa, mu mutima byaragiye, nawe ubwawe urabizi. Wariyirizaga, warasengaga, wagiraga imitwaro y'abandi, yewe wajyaga mu bitaro ugasengera abarwayi, ufite amafaranga 500 y'u Rwanda, ukagura igitoki n'utuboka twarengarenga n'utunyobwa, ugateka, warangiza ukajya CH cyangwa ukajya ku Muhimu, ukajya ahandi hantu, ukagenda ugasura umurwayi nibura umwe cyangwa babiri ya porte manche ufite harimo utuntu dutatu, ukagaburira abantu 3, warangiza ukabarambika biganza ugataha. Imana ibona icyo kintu irakwibuka. Ugeze iyo ugera ufite ubwo bushobozi, urabiparika ngo i Burayi nta muntu usura abarwayi kwa muganga. Yigo nta muntu basura, ariko wohereje nibura amadolari 100 ukagenda ugakura umuntu mu bitaro umwe, imbere y'Imana bwaba urwibutso. Yesu nashimwe. Wowe Imana yakiriye neza ugaparika. Nagira nkubwire ngo igihe kirageze kandi kirasohoye. Imihigo yose wahize urutwa nk'utarayihize. Usigaye wumva usenga aho kugira ngo isengesho rizamuke ukumva riri kukugarukira. Iyo ndwara yo kudeprima, iyo ndwara ya depression ufite nuko wacomokotse. Yeremiya we umva, Imana iravugana nawe ngo nugaruka irakugarura. Tekereza aho waguye ugaruke mwene data, tekereza aho waguye ugaruke. Reka kubika Yesu mu kanwa kawe, mu mutima wawe bitarimo. Wagiraga urukundo, waratangaga, warafashaga. Uyu munsi wakrajije rebra, ntabwo ugitanga. Yewe reka no kubafasha ari kubasengere. Fata umwanya ubaririre, fata umwanya ubasengere, fata umwanya ubagirira umutwaro. Kandi nutangira kubasengera uzumva uretse kuba selfish, uzumva uretse kwirebaho, utangira ugira impuhwe nk'izo wari ufite kera. Impano y'impuhwe warayiparitse, impano y'impuhwe warayicukuriye urayitaba. Haleluya. Imana idutabare, Imana iturengere. Yeremiya yisubiramo. Yeremiya arangije aravuga ati nagiye kubaza Uwiteka. Uwiteka nawe arakubwira uyu munsi niwo ubwirwa. Nugaruka ugasubira ku mpano zawe, nugaruka ukongera ugafata itaranto zawe watabye. Ubutima w'ubumuntu, hari abantu bumva bafasha bene wabo gusa. Kubafasha ni inshingano zawe, ariko hari icyo wavuganye n'Imana. Igihe wari imfubyi mwana w'umuntu, muri bwa bupfubyi Imana yemeye ko icyo gikombe ukinyweraho kugira ngo urenganure imfubyi uyu munsi ziri kurengana, kugira ngo wambike abadafite imyambaro yo kwambara, kugira ngo usengere Imana kunyuje mu gikombe cyo gutabwa n'umugabo. Uyu munsi mwarongeye murasubirana. Nagira nkubwire ngo icyatumye Imana ikunywesha kuri icyo gikombe nuko ari ukugira ngo wicare uvuga abo batawe n'abagabo babo, batawe n'abagore babo. Oya, nukugira ngo bagire umutwaro basengere. Ubu telefone zawe zabaye zo kwirirwa uhamagara usutura, uvuga abandi, uvuga ingo z'abandi, uvuga n'ibyo batakutumyemo. Nagira nkubwire ngo wihane kuko uri murabiba, kandi ibyo uri kubibuza bisarura ukiri mu isi. Ndavugana n'ababyeyi bicarira abana b'abandi kandi nabo bazi ko bafite abana. Abo bana bari gukura, igikombe wavugiyeho abandi, abana bazakunywesha amazi. Nutibuka ngo usabe Imana imbabazi, nutibuka ngo ugaruke ufite ibibazo. Yesu nashimwe cyane bene data. Barokore nimureke dukizwe, tureke gukizwa mu dutambaro gusa, tureke gukizwa mu magambo. Mukozi w'Imana ahagaze ku gatuti, atangiye gucurira abantu, atangiye kubavuga nabi, atangiye kubacira imanza. Ntago wahamagaga ubwo cimanza, wahamagaye kubwo kuburira. Uri imbuzi burira abantu ngo baze bagaruke kuri Yesu. Abantu benshi babivuyemo kubera wowe.
yewe Yeremiya we garuka. Ijambo ry'Imana ryakubwiye ngo nugaruka izakugarura. Ibishimwa nubikura mu bigawa. Ibaze ibigawa ufite. Ibaze wabaye imva. Abantu bakugira icyizere bakaza kukuganiriza, wowe ukabaca inyuma ukagenda ukabavuga ukabataranga, kandi uri umukozi w'Imana. Nugaruka uyu munsi wa none Imana irakugarura. Hari uko wahamagawe, gumuko wahamagawe ntugahindurwe n'ibihe. Icyo Imana yavuganye nawe ariho uhagarara. Wikita kuba guprometa ntibabikore. Hari abantu bashaka abandi barushe baremerewe. Mukozi w'Imana, nsengeraho kabyara we, nzakora iki ngiki, ntugikore. Urutwa nuko iyo wicecekera. Umukozi w'Imana akajya agatagangara agasenga abaho natsabaho, azi ko ngo uzamufasha. Mukozi w'Imana, uri mu ishuri ry'Uwiteka, wihanga uwo muntu, wimuvumba, mureke. Isa yawe ikiri mu isi. Yesu yabwiye Petero, nawe byamucanze. Petero byaye byamucanze, haramubwira Yesu, arababwira ati intumwa zanjye ndagiye, ngo ariko nyuma nzaza mbane namwe. Yesu Petero amureba amubwira ko Yesu twasize duparitse amato, urabona abantu batazaduseka. Yesu we tuzabigenza gute? Udukoze ibiki Yesu we? Yesu aramuhindukira amubwira ngo Kefa Petero, ukiri mu isi uzakubirwa inshuro 100, ngo ndetse nkugerekeho n'ubugingo buhoraho. Tukiri muri iyi si batumishi wa Mungu, mwacha tutumikie Mungu vizuri, tuzahemberwa mu isi. Umugisha w'abaragwa b'ijuru ntabwo uri kuwurya wenyine, uzawurya, abana bawe bawurye, abuzukuru bawe bawurye, abuzukuruza baze bawurye. Haleluya! Umva, ntago uri guhamba rya tungo rimwe rivuga ngo uri gukorera Imana rurema. Rekeraho kugwa mu mutima, rekeraho kwijustifia, rekeraho mwene data. Mukozi w'Imana, korera Imana nkuri butahe ni mugoroba. Korera Imana mu izina rya Yesu Kristo, nayo yakugize inkike yubakishije umuringa. Amina. Ntago natandukiri, yakugize inkike yubakishije umuringa, ibabera igihome kirekire. Abo bantu ngo naho bazakurwanya, bazavuga ko wavangiwe, bazakurwanya, bazavuga ko ujya ikuzimu, bazakurwanya, bazakuvuga ko ayo mavuta yakura mu zindi mbaraga, ariko ntago bazakunesha. Iyaguhamagaye izijustifia, iyaguhamagaye izakuburanira, iyaguhamagaye izagucira inzira, iyaguhamagaye izakubera Imana, iyaguhamagaye izakubera ishobora byose, iyaguhamagaye izakubera Rugira, iyaguhamagaye izakubera Rubasha, iyaguhamagaye izakubera byose muri byose. Roserekera mangorobosia. Imana ntago ari umuntu ngo ibeshe, kandi si umwana w'umuntu ngo yicuze. Ibyo iri kuvugana nawe izabikora. Ngaho ca bugufi wihane, wikumva ko Imana yakwibagiwe, wikumva ko Imana yagutereranye, wikumva ko Imana izananirwa kubikora. Ntabwo isaza ngo yitwaza akabando, ntabwo ihunikira kuko twese twashira. Ni Imana nziza, ni Imana ishobora byose, ni Imana ivuga bikaba, ni Imana itegeka bigakomera. Irakubwiye ngo kura ibishimwa mu bigawa, kura ayo magambo apfuye muri wowe, kura iyo mivumo muri wowe, kura kwirebaho muri wowe, kura ayo manyanga muri wowe, kura ako gahinda muri wowe, kura iryo shavu muri wowe. Ese Mana, uyu mugabo niwe wamumaye? Ni ukuri senga, Imana izamuhindura. Reka gutekereza divorce, reka gutekereza separation. Iyarokoye Mana Sawuli, n'uwawe yabasha kumurokora. Iyarokoye barwaraga imitezi imyaka inshuro zingahe, nawe yabasha kumukura muri ubwo busambanyi. Iyagize biriya nayo izabikora. Ubuhamya bwa benshi wagiye wumva na Imana ihagaze ku rugira komanga. Ngaho yigarukire, ngaho yigirire icyizere, ngaho yibwire byose. Uwo mwana wimuca, uwo mwana wimuvu
muvuma uwo mwana wimutererana ntabwo ari impanuka. Roserekera mango robosia mango robosia. Ongera umukunde nka mama wamusutse ibisanza, ongera umugirire urukundo, ongera umusengere. Akeneye urukundo rwawe, akeneye ko amagambo meza. Mukureho imivumo mwamuvumye, mukureho kuba ruvumwa. Fata umwanya usenge, igihe amaze ku musozi wa drage kirarangiye. Sengera uwo mwana, sengera uwo mukobwa, sengera uwo muhungu. Imana ije gukora imirimo. Abagiye bazakugarukira, ariko bazakugarukira kwibishimwa mu bigawa. Imana ishimwe. Haleluya. Ngaho mureke tujye imbere y'Imana dushime, dusenge Imana ko yabanye natwe. Gusa abanzi bawe bazakugarukira, ntuzigere ubagarukira, kubera ko uri kumwe n'Imana kandi uyigarukire muri byose, izabigenza neza. Reka dusenge. Mana data wa twese uri mu ijuru, umwami w'amahoro, Mana ikiranuka, umukozi w'umuhanga, twongeye kuza imbere y'ubwiza bwawe tugushima, tuguhimbaza. Turagushimye ko wabanye natwe, watangiranye natwe mu ijambo nka Alpha, urangizanyije natwe nka Omega. Turagushimye data, turaguhimbaje mu izina rya Yesu Kristo w'i Nazareti, mu mbaraga z'ijambo, imbaraga z'amaso Yesu Kristo, mu mbaraga z'ubutsinzi n'ubushobozi. Ushobora byose, nta kibasha kurogoya umugambi wawe Papa. Mu izina rya Yesu Kristo iri jambo riradutsinze Papa. Niyo mpamvu abantu bose dusutse imitima ya mbere nk'amazi nyagora ku ngoma, kugira ngo tubabare aho tutagenze neza. Imbaraga z'amaraso Yesu agira abantu Papa. Amaraso ye n'abeze, amaraso ye n'abatunganye, amaraso ye n'abakure nkamba n'ibizinga. Mu izina rya Yesu Kristo w'i Nazareti, mu mbaraga z'ijambo, imbaraga z'amaraso Yesu Kristo, mu mbaraga z'ubutsinzi n'ubushobozi Papa. Oh haleluya. Ndaguhamagaye uyu munsi wa none, abatsinzwe mu mitima yabo barengera ubarwanire mu izina rya Yesu Kristo. Abari barabaye desi, abari barabivuyemo mwami, ndabasenge ngo ubagarure mu nzira yawe gukiranuka mu izina rya Yesu Kristo. Ubabera Imana ku munsi w'amakwa n'ibyishimo byabo mwami. Uri Imana yabo bwite, uri Imana bafite umugamba, bari bafite intimba, bari bafite agahinda. Yesu Kristo mwene Dawidi, uri Imana yomora, uri Imana irengera, uri Imana irwanirira, uri Imana ifata, uri Imana itabara. Mu izina rya Yesu Kristo w'i Nazareti, nsenge abari bafite icyangiro, bari bafite uruvugiro mwami, amasaha ducekesheje amajwi yose. Mu izina rya Yesu Kristo duhamagaye kubaho kwawe nyagora ku ngoma. Reka urenganura abarenganuye umunsi wa none, reka urwanirire buri wese nyagora ku ngoma. Dawidi yaje imbere avuga ngo Uwiteka burana n'abantu, buranye urwanye n'abandwanya, wenda ingabo none nuhagurukiye kundwanirira. Data utabarwanire, ninde wabarwanira? Utabacira inzira, ninde wabacira inzu? Utababereye Imana, ninde wabikora? Nyemerera ubabere Imana ku munsi w'amakuba n'ibyishimo byabo Papa. Nyemerera ubarwanire, nyemerera ubafate, nyemerera ubakomeze, nyemerera ubacira inzira aho zitari ziri. Mu izina rya Yesu Kristo w'i Nazareti, Mana nkweretse ababyeyi bari buzuye intimba kubw'abana babo babananiye. Uyu munsi uri Imana itanga urubyaro, kandi utanze urubyaro ruhana umugisha. Mana dusenge abana bamaze kujya mu biyobyabwenge aya masaha. Uri Imana ishobora byose, uri Imana ntakikunanira mwami. Turasengera abakobwa bamaze kubirara, abahungu bamaze mu izina rya Yesu Kristo. Turabasengeye kugira ngo aribo barwanira, kugira ngo bakure muri ibyo biyobyabwenge, kugira ngo bakure muri ibyo bibi byose barimo mwami Yesu. Ijambo ryarambwira ngo nta mutima n'umwe wakunaniye. Mana garura aba bana mu nzira yawe gukiranuka mu izina rya Yesu Kristo w'i Nazareti. Twubitse intebe ya Satani mu bugingo n'ubuzima bwabo Data. Turasenze nk'ababyeyi, turabaririye nyagora ku ngoma. Dusutse imitima yayo imbere y'amazi Yesu Kristo w'i Nazareti. Nta mutima n'umwe wakunaniye Yesu Kristo. Turakuzanira aba bana, ari aba bakobwa, ari abatineja, ari abageze mu ngo zabo mwami, abumvaga ko icyanga cy'ubuzima cyabavuyemo mwami. Ongera usubize icyanga cy'ubuzima muri aba bantu Yesu Kristo. Ndaguhamagaye ngo umpere aba bana b'abakobwa agakiza, ndaguhamagaye ngo umpere aba bana b'abasore agakiza. Yesu Kristo, uko wari urejo n'uyu munsi ni kukiri Papa. Uri Imana ishobora byose, wera wa Israel. Aya masansi
turasengera abantu bari barembejwe n'uburwayi. Mana turasengera indwara zose aho ziva zikagera urazizi urazisobanukiwe. Mana aba bantu baje imbere yawe kugira ngo ubakize. Mana ari abarwayi bo kuva, Mana dusenze ngo ikiganza cyawe kibagereho mu izina rya Yesu Kristo w'i Nazareti, mu mbaraga z'ishambaraga z'amaraso Yesu Kristo. Ndaguhamagaye ngo ukize indwara yo kuva mu izina rya Yesu. Reka aya maraso ahagarara, reka aya maraso ahagarara, amaraso y'imihango, ari amaraso y'imyuna mu izina rya Yesu Kristo. Abari bafite uburwayi bw'imyuna, Mana ndahamagara imbaraga zawe zikiza, ndahamagara imbaraga zawe zibohora. Oh haleluya, Imana ikiza ibyananiranye, uri Imana, uri umukozi w'umuhanga. Izina rya Yesu Kristo ndasenze kugira ngo izina ryawe rikiza. Ndahamagara kubaho kuri umwami Yesu Kristo, reka ubakize izi ndwara zo kuva mu izina rya Yesu Kristo. Ndasengera abarwayi b'umuhaha, Mana uri Imana ikiza umuhaha, ngaho kiza umuhaha kuri aba bantu bafite umuhaha udakira. Imbaraga z'amaraso y'amarashyira ndayakamya mu matwi y'aba bantu mu izina rya Yesu Kristo, mu mbaraga z'ishambaraga z'amaraso Yesu Kristo. Uri Imana ikiza amanjine agenda akagaruka, mwami Yesu ndaguhamagaye kugira ngo ukize iza njine burundu mu izina rya Yesu Kristo. Igihe bamaze ku mitsi kirahagije kubera njine, hari abageze ku rwego rwo guterwa inshinge, mpamagaye imbaraga zawe ngo zibakize. Uri Imana ikiza ibyananiranye Yesu Kristo. Mana uri Imana nziza, uri Imana ikiranuka, uracyari ku ngoma mu izina rya Yesu Kristo w'i Nazareti. Wera wa Israel dusenge abarwayi ba hypertension, abarwayi ba hypotension, reka imbaraga zawe zikiza, ikiganza cyawe kibakoreho mu izina rya Yesu Kristo w'i Nazareti, mu mbaraga z'ishambo, imbaraga z'amaraso Yesu Kristo. Mana uri Imana ikora imirimo yawe n'ibitangaza, mwami Yesu dusenge abarwayi ba diabete Yesu Kristo. Uri Imana ikiza diabete, uri Imana ikiza diabete mwami. Abarwayi bajya muri za dialyse, abarwayi bitera insuline, Mesiya Mana cinkoni zamba ukiza indwara ya diabete mu izina rya Yesu Kristo. Wavuze ngo nibagaruka uzabagarura bahagarara imbere yawe data. Byashoboka ko uburwayi bwo bwari bwarabajyanye kure abanyagora ku ngoma. Ndasengera ibyifuzo bitandukanye Yesu Kristo, ariko umubiri atari muzima umuntu nta mahoro agira. Mana ntago umuntu yakuramiriza mu bubabare Yesu Kristo. Ndahamagara ikiganza cyawe gikiza. Mwuka wera akora imirimo yawe muri aba barwayi, mwuka wera akora imirimo muri aba babyeyi, mwuka wera akora imirimo yawe Yesu Kristo. Reka ufumbature kwifuza, ufumbature ikiganza cyawe haze kwifuza ko bari mu isi Yesu Kristo. Hari abafite icyifuzo cyo kurya inzara, hari abafite icyifuzo cy'imyambaro, hari abafite icyifuzo cy'uko imiryango yawe yakizwa. Ijambo ryaravuga ngo ukunda abagukunda ngo kandi abagushaka n'umwete bose bazakubona. Nukura abantu bahagijwe no kubona ubwiza bwawe Papa, nukura abantu babagijwe no kubona imbabazi zawe Yesu Kristo. Mana reka ikiganza cyawe gikiza gikore ku bantu bawe nyagora ku ngoma. Tuzi kuko warurikirana uyu munsi ni kuciri Papa. Tandukanye imbaraga zose z'isi y'umwijima, kata kila kamba yote kwa jina la Yesu Kristo wa Nazareti. Mana tuzagushima kandi tuzaguhimbaza. Nyemera buri wese umubere igisubizo, nyemera buri wese umurwanirire, nyemera buri wese umufata umukomeze. Mana narakubonye uhindura amateka y'ubuzima bwanje, narakubonye igihe byari bikomeye, narakubonye ko na nyuma ya zero urakora. Uri Imana ihindura amateka, uri Imana ivuga bikawategeka bigakomera. Ahigitara abantu bari imbere yawe data mu izina rya Yesu Kristo. Ibyifuzo byabo biri imbere yawe nyagora ku ngoma. Gendera buri wese yese gorobo shikiria mangorobo sia. Mana senge abashomeri bose ngubaha icyo gukora Mana. Nugira icyo ukora cyaba kitaruka kirema ndetse ukagikomeza. Turakwiringiye amasano yo twiringiye Mana, no twize tuzi kushobora byose. Seko robo shikira mangorobo sia. Mana kura umwuka w'ubushomeri, kura umwuka w'ubushomeri, kura umwuka w'ibihombo, kura umwuka w'inyatsi mu izina rya Yesu Kristo w'i Nazareti. Ubwoko bwawe wironkeye mu
amaraso yawe Yesu baje kwiriba baje kuvoma ahigitare tutubiza bakumwe bashira inyota bashira inzara bashira icaka mana bafite intimba mu mitima yawe mwamuzuza umunezero muri we mwami amarira yacu aravuze ngo uzayahindura ibitwenge nyemera bariraga ubuzuza ibitwenge byawe mana ngaho buzuza umunezero yawe gitsare abari baraguye mana njera ubabyutse Dawidi yaravuze ngo ntarabona umukiranutsi ugwa ngo arambarare mana turasengera abacu badakishishwa y'amasaha gitsare o yese korobori ya konteke ravavaringo robo shikiri avavasia mana ndaguhamagaye ngo ugire icyo ukora mana ndaguhamagaye ngo ugire icyo ukora mu miryango yacu mana ndaguhamagaye ngo ugire icyo ukora mu batware bacu mana ndaguhamagaye ngo ugire icyo ukora mu bafasha bacu higitsaro ugire icyo ukora mu bana bacu higitsaro ugire icyo ukora muri ekonomi na finance higitsaro ugire icyo ukora mu buryo bw'umwuka muri twebwe mana suku ububyutse bwawe gitsare turaguhamagaye ngo ugire icyo ukora nyemerera Ami Yesu uri mubyeyi umuha igisubizo yagusabye mana data ndaguhamagaye kugira ngo ari wowe wikorera ntabari ncewe mana uri imana nziza uri imana ivuga bika uri imana itegeka bigakomera nzi ko ushobora byose nta kibasha kurogoya umugambi wawe Yesu koroboshika ramangorobosia mwami Yesu Kristo mwene Dawidi nyemera buri wese umubera imana ndasengera abari abafite icyo gukora ariko babuze abakiriya mana kora imirimo yawe mwami wigaragaze ku maseta buri wese mu izina rya Yesu Kristo w'i Nazareti turasengera abazingiwe kundanyagora kungwa mazimaze kwirenza mana turasiba imva mu izina rya Yesu Kristo uri imana isingura uri imana ikora uri imana ivuga uri imana itegeka ngaho vuga ijambo rimwe gusa kuri buri muntu mwami reka buri wese umubera imana reka buri wese umubera igisubizo reka buri wese umurwanire reka buri wese umufata umukomeze nzagushima kandi nzaguhimbaza mwami Umbi vida kairangiza manu chira umukura gira na umushira kandi Yesu mubera igisubizo uyu mwaka umubera ifura mu myaka yose yabaye mu gitsare kandi buri wese mwama akubone buri wese umusura bararaga bashikagurika iyo mbaraga tuyibakuyeho mu izina rya Yesu Kristo ababuraga ibitotsi Imana ndabasabira kuryama bagasinzira biziguye kuko ari wo mugabane w'abakiranutsi Imana ndaguhamagaye kugira ngo buri wese umubere imana ndaguhamagaye kugira ngo buri wese umuganirize ndaguhamagaye kugira ngo buri wese umwuzuze ndaguhamagaye kugira ngo buri wese umucire inzira abari bafite imanza mu nkiko mana ariho kubaburanira abarenganyijwe mana ubarenganure ababariganyije amasambu mana ubibuke mana ubatabare abari buzuye amarira n'amaganya muri uwo mana uyabakamuremo mu izina rya Yesu Kristo w'i Nazareti waravuze ngo uzaduha imitima y'inyama n'amaraso mana kuramo imitima ikomeye muri twebwe kuramo imitima yo kutakuramya kuramo imitima yo kutakubaha ngwino uganze muri twe ngwino usende